Njye ukomeza kubagezaho ibiganiro bitandukanye kandi binogeye amatwi nitwa Uwihanganye Emmanuel, Dr B. Bwiza bw'Amashiranwana na Gahindiro. Umugabo Mashira abyaye umwana w'umukobwa utagira uko asa amwita Bwiza, rubanda bakamwita Bwiza bw'Amashira budashira irora n'irongorwa. Mashira yari atuye hafi y'ibwami bwa Mibambwe. Umwami Mibambwe akagira umuhungu, niwe Gahindiro amaze kwima ingoma. Umuhungu wa Mibambwe n'umukobwa wa Mashira Bwiza bakiri bato baragiraga inyana z'iwabo bombi baruzura cyane, ko baragiraga inyana zajya kona. Bwiza akabwira Gahindiro ngo najye kuzigarura inyana zitona. Gahindiro akabaza Bwiza ngo najya kuzigarura amuhemba iki? Umurimo amukoreye akamubaza ngo azamuhemba iki? Abana bakomeza kubana batyo. Bukeye Gahindiro aboha ikiyonga, amaze kucyuzuza Bwiza arakireba asanga ari cyiza. Bwiza aramubwira ngo namuhe icyo kiyonga. Gahindiro ati: "Ese ninkiguha wowe urampa iki?" Bwiza aramusubiza ati: "Uzandongore." Gahindiro arita mu gutwi, ikiyonga arakimuha. Abana babaho barakura, barushaho gukundana. Hashize iminsi Gahindiro abwira Bwiza ati: "Koko nzakurongore?" Bwiza ati: "Nta kundi, niwe uzandongoraga, n'ejo atazagira undi wundi ukurongora, reka tunywane." Bwiza aramwemerera, baranywana. Gahindiro amutongera ati: "Nuramuka ugize undi muhungu ukurongora, igihango kizakwica." Bwiza aramusubiza ati: "Uritongera." Bwiza arabanza aritongera ati: "Ndongorwa n'undi muhungu igihango ntikizanyice, ndamuka mbyaranye n'undi muhungu igihango kizanyice." Amaze kuvuga atyo atongera Agahindiro igihango ati: "Uramuka urongoye undi mukobwa igihango kizakwica." Babaho baranywanye bombi, bamaze gukura batakiri abo kuragira inyana baratandukana. Bwiza akiri umwana amaze kuba inkumi asabwa n'umwana w'umwami w'i Burundi, kuko Mashira yari yarimukiye i Burundi. Uwo muhungu yitwaga Rugayi. Mibambwe nawe yibuka gusabira umuhungu we Gahindiro, ubwo bamusabiye wese akamwanga, ngo kereka amusabiye umukobwa wa Mashira, ngo ni mwiza cyane kandi niwe ashaka. Nuko Mibambwe yohereza abajya gusaba umugeni kwa Mashira. Bageze kwa Mashira babwira umwana wabo najye kubavunyishiriza. Umwana aragenda aravunyisha ati: "Intumwa za Mibambwe zifite ubutumwa." Mashira ati: "Babwire baze." Baraza babaha intebe baricara, bavuga ubutumwa bati: "Mibambwe aragusaba umugeni, umukobwa wawe Bwiza." Ababwira ko umukobwa we yasabwe na Rugayi rwa Ruzi Burundi. Abagaragu baragenda babwira Mibambwe uko umukobwa yasabwe n'abandi. Mashira amaze guhakanira abagaragu ba Mibambwe abwira umugore we ati: "Mibambwe yaje kunsaba umugeni ndamuhakanira kumutanga, kandi yaransabye kera na Rugayi. Bazagira ngo ndi imfura mbi. Ngiye gutuma kuri Rugayi aze arongore, niwe wamunsabye mbere." Umugaragu wa Mashira aragenda no kwa Rugayi ati: "Mashira, tebuka urongore Gahindiro, agiye kuzagutwara Ubwiza." Rugayi ati: "Umunsi n'ejo nzaza kurongora." Babibwira Bwiza. Bwiza abonye ko agiye kurongorwa abwira se ati: "Mbese ko nashimye ngiye kujya i Burundi, nkaba ntazanywa amata y'i Burundi, nzamera nte?" Ise ati: "Nzaguha inka z'inyambo z'inkuku zijye zigukamirwa." Mashira ati: "Ko nzajya i Burundi kandi nkaba ntazanywera ku nkongoro z'i Burundi?" Mashira ati: "Nzaguha ababaji b'i Bugesera bakubarize inkongoro." Bwiza ati: "Ko ngiye kujya i Burundi kandi nkaba ntazanywa inzoga z'i Burundi?" Ise ati: "Nzaguha abagaragu banjye b'i Buberuka bajye bagutura ubuki." Bwiza ati: "Ko nshimye ngiye kujya i Burundi ntazisiga imbiribiri z'i Burundi?" Ise ati: "Nzaguha umusagamvu n'umugeshi n'ishangi." Bwiza ati: "Nzajya i Burundi ariko sinzaka abaja babo." Ise ati: "Nzaguha abagore b'amariza n'amajigija." Bwiza ati: "Nshimye ko nzajya i Burundi ariko sinzaryama ku birago by'i Burundi." Mashira ati: "Nzaguha abanyakiyaga bagutura ibirago by'ibisuna n'imibavu yaho myiza." Bwiza ati: "Nzajya ariko sinzisegura imisambi y'i Burundi." Bwiza ati: "Nzaguha abakobwa b'i Buberuka bajye bakubohera imisambi uzategura." Bwiza ati: "Ubu rero ngiye kugenda, ariko se ko ntazategura inshinge y'i Burundi?" Mashira ati: "Nzaguha umukobwa w'i Buberuka bajye bakubohera imisambi uzategura." Bwiza ati: "Ubu rero ngiye kugenda, ariko se ko ntazategura inshinge y'i Burundi?" Mashira ati: "Nzabwira abakobwa b'i Burundi baguture." Bwiza bwa Mashira, ndagiye, ngiye i Burundi ariko sinzambara inkanda yabo. Nyina ati: "Nzajya nkoherereza inkanda zosheje." Ati: "Genda, dore aho waruhirije so." Ndagiye ariko sinzacundira mu bisabo by'i Burundi." Nyina ati: "Ndaguha ibisabo byanjye." Nyina ati: "Ndaguha ibisabo byavuye Bunyabungo, nzajya nkoherereza n'imbiribiri nzakosha." Hanyuma ati: "Urabeho, dore aho waruhirije so." Nuko Bwiza bw'Amashira budashirora n'irongorwa asezera kuri se na nyina, ataha kwa Rugayi rwa Buzi Burundi.